muraho neza mwese, ni Josiane mwise neza, nishimiye kongera kuvugana namwe, nishimiye kubana namwe. Hari hashize igihe ntabasha kubaganiriza, ariko uyu munsi nifuje kuganira namwe ndetse nkasubiza n'ibibazo bimwe na bimwe mu bakunzi banjye bakoresha urubuga rwa Instagram bagiye bambaza. Reka rero mu kanya nze dutangire n'ikibazo cya mbere, nsubiza abakunzi banjye bagiye bambaza. Reka ntangirane n'uyu mukunzi wanyandikiye ambaza ngo bite Miss ko wabuze uri kudutegurira icyahazaza. Reka nababwira nti ntago nabuze, ndahari cyane, ndi kubategura ibintu byinshi bitandukanye hazaza, ndetse nanabashishikariza gukurikira icano kuko niho byinshi bizajya binyura, ndetse tukaba twanatangiye uyu munsi. Rero nababwira ngo mukomeze munkurikire, muzabona byinshi cyane bitangaje, ntago muzongera gutinda kubona video nshyashya. Reka dukomeze n'ubundi. Undi nawe ndagukunda ko numva bavuga ngo uratwite ni ukuri. Urakoze cyane, nanjye ndagukunda kandi nishimiye ko unkunda. Rero ntago nwite abantu babivuga, ntago nukubeshya, ntago ari byo. Hanyuma n'undi mukunzi wanjye wanyandikiye ambaza ngo narabuze. Ntago nabuze pe, ntago nabuze, gusa wenda ibyo nemera byo ntago naimperutse ko natanga video nshyashya, ntago se hari igihe cyageze sinkaza postinga, ariko umuntu wese wanyandikiraga naramusubizaga ndetse nizera ko n'uyu nguyu nawe namusubizaga. Hanyuma uyu mukunzi wacu ndi yavuze ngo ese birashoboka ko umuntu yagira ibyishimo kandi abahora babitwara bamuri hafi? Ni ikibazo cyiza cyane, reka ngisubiremo. Ese birashoboka ko umuntu yagira ibyishimo kandi abahora babitwara bamuri hafi? Navuga ko ngiye bishoboka cyane. Birashoboka kuko ibyishimo bya mbere ni wowe, nowe ubyitera, nowe ushaka kwiha gahunda yuko ubabaye cyangwa se wishimye. Rero ndumva ngiye ku bwanjye nabigira. Uko byagenda kose ngomba kubanza kwimenya neza, nkisobanukirwa, hanyuma ibyishimo biba bihari cyane. Kandi urakoze. Hanyuma ndi mukunzi wanjye yagize ati amakuru ni meza, amakuru yanjye ni meza, ndakomeye ndashima Imana. Kandi ndizera ko n'uyu wabimbajije nawe amakuru yari meza. Uyu ndi yagize ati Josiane, what about you? I'm well, ndumva nawe ni nk'uyu nguyu urangije. Hanyuma undi mukunzi wanjye agira ati kuki udaherutse gupostinga? Nibyo koko hari igihe nta postingaga cyane, ariko uko biri kose ubu ngubu ndakeka yarabonye poste zanjye, kandi ntabwo muzongera kumbura ku mbuga nkoranyambaga zanjye. Dukomeje. How is life going? Is going well. Nta kibazo, ubu ngubu ibintu byose ni byiza. Hanyuma undi yakomeje agira ati umuntu yakubona gute agushaka kukubona face to face? Kumbona birashoboka cyane, ariko muri iyi minsi turimo ya COVID-19 ntago byatworohera. Gusa twakomeza tukaguma in touch, tukazapanga igihe bikunze, corona yaragabanutse, twarongeye gusubira mu buzima busanzwe, tukaba twahura. Sinuyu wenyine nifuza kuzahura n'abafana banje rwose, tugahura tukamenyana, mbese buri wese akumva ashize amatsiko, ibyo yibaza akambona imbona nkubone. Tuzashaka rwose umwanya ube, gusa mwe mukomeze mungume hafi. Hanyuma undi nawe yagize ati I love you Mutoni Wasi. I love you too Mutoni Wasi. Rwose urakoze cyane, kandi uretse nawe n'abandi benshi cyane ndabakunda, abagiye banyandikira ahangaha bose ndabishimira cyane. Turagukumbuye kandi n'ukuri turifuza kongera kumva amakuru yawe meza. Byonyine ndakeka kuba ndi kubivugishiriza, atari ukuvuga ngo mwumvisha amakuru yanjye hehe, hari uwababeshye, hari ibihuha. Ndakeka yuko byonyine bibashimishije. Ndasuhuje, ukomeze kugira byiza, kandi n'ukuri amakuru yanjye ni meza. Mukomeze munkurikire, gusa cano ni Josiane mwise neza official. Hanyuma undi nawe
none se ko wabuze usigaye uhugiye mu duki nibyo ariko ubu ntago nemera ko nabuze ubu ndahari ariko hari igihe cyageze mbanza kwiha umwanya gukomeza numva niyitaho ubwanjye ariko nateguraga n'ibindi aribyo mugiye kuzamubona ahangaha ndagenda mbabwira byinshi bigiye bitandukanye nibyo ngibyo narindimo. Noneho undi nawe yagize ati ese ko wagiye muri Amerika? Ni ikibazo nagiye nkunda kubona uretse n'uyu wanyandikiye ahangaha hari n'abandi bampamagaraga bakambaza bati ese koko wagiye muri Amerika, abandi bakampamagara bati nimero nari nzi ko itariho. Ni abantu benshi cyane bagize iki kibazo ariko ubu ngubu Josiane bimeze neza ari i Kigali rwose ntabwo ari muri Amerika ari mu Rwanda. Uyu nawe yakomeje agira ati uraho neza ko utakiri active kuri social media? Reka mbabwire rwose social media ziriho nkeka ko n'umuntu wese unyandikiye ndamusubiza. N'ubu ngubu uyu munsi wa none hariho amaposte mashya mwakomeza kunsura ku ma social media yanjye cyangwa se mukankurikira ubundi tugakomeza. Uyu nguyu nawe yagize ati ko wabuze cyane. Ndakeka hari nawe namusubije mu kibazo cya mbere ariko ntabwo nabuze cyane ndahari. Hanyuma abandi nabo bagiye bagaruka n'ubundi ku bibazo nahereyeho. I love you so much Jojo. Urakoze cyane nshuti yanjye, ndabona ari Gasa 7700 nani ndabakunda mwese ndetse ndabakunda rwose kandi komeze mu nkundi. Hanyuma arongera ati ese uri amahoro? I love you too. Nukuri ndamahoro ndashima Imana. Nifuza yuko bikunze abakunzi banjye umunsi umwe twazabonana bose umunsi ku munsi amaso ku maso, hanyuma tukazongera kujya ducata ariko tuziranye twarabonanye. Imana izabidufashemo. Hanyuma undi yagize ati ugiye USA? Ndabona uyu muntu wabimbajije ariko tujye tunavugana. Ntabwo ari byo gusa nabisubije ntabwo ndi USA ndi mu Rwanda. Hanyuma undi nawe yagize ati ubahe? Ndi Kigali. Wasanga nawe yashaka kugira ngo yumve yuko ndi muri Amerika hari nkuko bamwe bagiye babibaza ariko ndi i Kigali. I love you Joe. Urakoze cyane Flora wamuvunyi rwose wumve ko ngukunda nanjye ndakwishimira cyane pe. Hanyuma undi mukunzi wanjye yanyandikiye agira ati what makes you be confident? Ikintu gituma nigira icyizere cyangwa se nkiyumvamo ko nkomeye nta kindi. Njye bwanjye banza kumva ko ibintu byose byoroshye, nkumva yuko ibintu byose ari amahoro nkareka kubikomeza. Hanyuma namwe ubwanyu abakunzi banjye namwe mutuma mundemamo icyizere, mundemamo ibyishimo igihe cyose muhari mukomeza kumba hafi. Byonyine no kuma mumbaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye bituma numva yuko rwose nifite icyizere. Hanyuma undi nawe yakomeje agira ati mukobwa mwiza ko twakuze muri showbiz none se uzagaruka muri nesi ryari? Muri showbiz muramfite rwose ntabwo muzamburana naho nagiye. Hanyuma muri nesi ho ndahari rwose uzaza unshaka uzambona. Hanyuma undi nawe yagize ati ko wabuze. Ni ikibazo cyagiye kigarukwaho n'abantu benshi ariko ndakeka ko basubijwe kandi umuntu wese wagiye akimbaza ndakeka yabanjije kumva. Dukomeje n'uyu mukunzi wacu wanyandikiye agira ati hayi umeze ute? Turagukunda ubukwe ni ryari? Arakoze cyane. Mu by'ukuri koko ubukwe ni ikintu kibaho rimwe mu buzima. Ni ibirori ntekereza ko ubwanjye ko bigomba kuba ari ibirori byiza birimo abantu benshi mbese namwe muhari. Rero kuri ubu ngubu ntabwo muri iyi minsi turimo ntabwo byoroshye kuba umuntu yategura ubukwe nk'ubwo nifuza muri iki gihe cya covid.
uretse na covid kandi nabwo hari izindi mpamvu ngewe ubwanjye zifite ku giti cyanjye zitanyemera ko muri iyi minsi ubu ngubu hano nadukora ubukwe, ariko nzabatumira muhumure kandi ndizera ko ubukwe buzagenda neza. Murakoze. Hanyuma undi yagize ati uyu nawe yahise akomeza ati ubukwe n'iryari tubutegerezanyije amatsiko, ndizera yuko nawe wabyumvishe nk'ikibazo umaze gusubiza. Hanyuma undi nawe yagize ati hello Jo, amakuru ko wabuze cyane? Ni amahoro? Anyway turagukunda cyane. Ni amahoro, nta kibazo nagize, ndanahari kandi murakoze, nanjye ndabakunda cyane. Hanyuma undi nawe yagize ati niwe maze gusubiza ikibazo yabarabajije ni cya kindi maze kuvuga. Hanyuma hari n'uwambwiye ngo hayi gusa, ubwo nanjye reka musubize nti hayi. Hanyuma undi nawe yagize ati waburiye ko ntakimenya amakuru yawe? Ni ukuri pe, amakuru yanjye gusa niba unkurikira ugomba kuyamenya, ndakeka mwe waranayamenye, ndaho ngaho meze neza. Undi nawe yakomeje agira ati I love you too Daniela, ndagukunda cyane. Ariko mi Daniela shimazina nanjye ndagukunda cyane. Wabaga Ishumi n'abaganga rwose muri igihugu cy'u Rwanda, ntabwo ngize njya kure kandi ndabakunda cyane. Hanyuma undi nati hi Josiane, wampaye namba yawe ya WhatsApp inbox, urabukoze rwose, ugume inbox nzayiguha tubwe tuvugane. Hanyuma undi yagize ati nihe nama waha umuntu ushaka kujya muri Miss Rwanda? Muri Miss Rwanda mbere na mbere wenda nubwo byaba byiza tuganire twenyine nkaguha amakuru yenda yose n'ibibazo byose ushaka kumbaza, ariko icyambere ni ukubanza ukamenya neza ko niba wumva ufite intego kujya muri Miss Rwanda, ese ubaye Miss Rwanda wakora iki, unuwe mushinga byakugeza kuki, hanyuma ukaba wabasha kujya muri Miss Rwanda. Gusa ariko niba ari cyo gitekerezo ufite ndagushyigikiye. Hanyuma undi nawe akomeza agira ati ko tugukumbuye koko, muramfite pe, muramfite ndahari, ntabwo mwankumbura kandi mari, gusa nibiba byiza tuzahura tunasangire. Hanyuma undi nawe ati ko wabuze, ni ikibazo cyagiye kigaruka cyane, ariko ndakeka hari mwasubijwe mwese. Mwagiye hanze kwiga, ni ibindi byakujyanye? Uyu rwose yamaze kumva neza ko ndiyo ari muri ibyo ngibyo ni byiza, ariko ndi mu Rwanda, ntabwo nagiye hanze. Urambona rwose cyane, uzajya ukomeza kumbona. Akoze. Naho uyu yagize ati ni ikihe kintu cyagushimishije mu buzima bwawe? Mu buzima bwanjye nagiye nshimishwa na byinshi, ariko byonyine renda reka mvuze muri makeya, nuko nguko mba nashyizeho poste nkabani mbaze ikibazo cyose ushaka, nkahita mbona ibibazo byinshi cyane nanjye ubwanjye birenze kuba nabasha kubisubiza. Ni ibintu byaranshimishije cyane, kuko mbere ntago nashobora kuba nashyira na poste ngo igire nibura abantu bayirebye cyangwa bayikunze bazagere mu 1000, byabaga bigoye, ariko uyu munsi wa none bisigaye biba. Nabyo ni kimwe mu byanshimishije, ni kimwe muri byinshi byanshimishije mu buzima bwanjye. Hanyuma uyu nguyu yambajije nawe ngo niga iki? Niga Economic and Social Science and Management. Navuga ko niga ubukungu, niga business, mbese ni muri ubwo buryo nabivugamo. Undi nawe yagize ati nothing to ask, just missing you. Okay, urakoze, ariko ndakeka ko wambonye wumvishe n'amakuru yanjye. Hanyuma undi nawe yagize ati uburihe? Ubu ngubu ndi mu rugo, nta hantu nagiye, naramuke mu rugo, mfite umwanya, numva ngomba kuba ari mwebwe tuganira, mbese tugashirana urukumbuzi. Hanyuma uyu nawe yagize ati ese ufite umukunzi? Niba se nawe ufite wabyemera tugafatanya urwo rugendo? Okay, urakoze cyane, wakoze cyane kuntekerezaho rwose, ni ikibazo cyiza, ariko ubundi turanakundana.
turakundana tumeze neza gusa ukuntu ngukunda kuva uyu munsi w'ubwo kandi urakoze cyane kadukomeze. Ndabibutsa yuko ibibazo turimo turavugaho ni ibibazo by'abakunzi banjye banyandikiye bambajije bakoresheje urubuga rwa Instagram. Nawe rero niba utankurikira kuri Instagram nakubwira ngo ni karibu, nitwa Josiane Mwiseneza official, ubundi tukajya tuvugana. Urabona ko njya mfata umwanya nkabaha igihe tukaganiraho kandi mba bakeneye. Rero nifuze yuko abantu bose bambajije bari burebe n'iyi video bakanyurwa. Reka dukomeze. Undi nawe, hello, how are you? I'm fine. Ndakeka kandi nawe ko uri fine. Hanyuma uyu we yambajije kuva wavuka ufite aba ex bangahe? Bo reka musubize ngira gutya ni njye nakundanye n'umuntu tuba twakundanye kuvuga ngo turatandukanye ahita aba ex. Ntago bikunze kubaho pe. Rero kubwira kuba nakubarira ngo rimwe kabiri gatatu ufite aba ex bangahe nabo. Hanyuma undi nawe yambaje ngo how do you manage bad comments? Mbega commentaire mbi nzi managinga gute, nzikorera iki? Yewe njye icyo navuga ku bantu rwose batera comment bakeka ko bwo bankumenekeje bambabaje bimeze gute, yewe se ubuse koko kugira ngo nkomenetswe n'ikintu cyavuye kuri social network biba bigoye. Ni ibintu bigoye kuko njye mfite uburyo kimbayeho, mfite uburyo nkoresha network zanjye se. Rero comment mbi nta kintu bimbwiye na gito, cyane cyane yuko iyo binabaye ngombwa ntago nkunze gutinda kumara umwanya wanjye muri comment, ahubwo cyane cyane niha ku bantu banyandikiye bafashe umwanya bakanyandikira inbox, nibo bantu cyane nk'umwanya. Naho ama commentaire yo bo navuga yuko nta kintu na gito yabanwaye cyane. Hanyuma undi nawe warabyaye? Nuko ntago nabyaye pe, ntago nabyaye, ariko reka nzasaba Imana igihe kimwe nzabyara mbona kabebe. Ni ikihe kintu wumva wakongera muri sport ubona kiburamo? Muri sport ngo sibye ko wenda nanakunze cyane, sinkunze cyane wenda kuvuga ngo ndi umusportifu, ariko ntago ni bihagije. Njye nkora sport ku giti cyanjye, cyane cyane ko muri corona, muri iminsi turimo ya COVID-19, ntago wenda tugikora sport za rusange ngo duhure n'abantu, ariko njye nzikorera mu rugo. Hanyuma undi yagize ati nundi ndabona ibandi bagiye bakomeza kumbaza usigaye uba hehe, ko wabuze ugiye mu biki. Uyu mukunzi wanjye witwa Izerdag aranyibukije cyane, yanditse agira ati wokunda kuzi Burundi bishoboka? Mbanze mbabwira yuko abarundi abavandimwe batuye mu gihugu cy'u Burundi ndabakunda cyane, ndabasuje. Umurundi wese yaba ari mu gihugu cy'u Rwanda, yaba ari mu gihugu cya Uganda, yaba ari USA, yaba ari muri Europe, ahantu hose Murundi ari, yumve yuko Miss Josiane amusuhuje, yumve ko mbakunda, yumve yuko rwose baza ku mutima, kuko ndabizi ko namwe mufana mwaramfashije mu gihe ndi kwiyamamaza, nakomeje rwose kugira ibihe byiza namwe. So rero ndabakunda cyane. Hanyuma rero nyise nsubiza ikibazo cye, yarambajije ngo wokunda kuzi Burundi bishoboka rwose. Nkuze ko nawe wongeyeho ngo bishoboka naza, ahubwo ukomeze uzajya unyandikira ducatinge, mbagutumeho bansurize aho mubasha kubonana, kandi ndabakunda cyane. Hanyuma uyu nawe we are you now, nawe namusubije i Kigali. Hanyuma undi nawe we have you been, nawe namusubije. Undi nati nibyo kugiye kujya muri Amerika? Nuko ntabwo ngiye kujya muri Amerika pe, ndi i Kigali, kandi mbaye mfite na gahunda yo kujya muri Amerika nababwira nkabasezeraho. Murakoze cyane rero, nukuri ndabashimiye. Ntago nabasha gusubiza ibibazo byose, byabaye byinshi cyane, kandi mbashije basi gusaba ibibazo umuntu wese nasomeye ikibazo cye. Gusa nanone hari n'abandi bagiye bambaza ibibazo bimeze nk'ibyo nasubije, ndizera ko mwagiye musubizwa. Ibi abambaje ibibazo byihariye batagiye bagarukaho cyane, nibo cyane nahereyeho ndabasubiza. Murakoze cyane, ndabakunda, turi kumwe, kandi nongere kubibutsa ko
muzajya mukomeza gukurikira ibiganiro byanjye ahangaha bitandukanye kuri social network akazajya by'umwihariko YouTube channel Josiane Mwiseneza official. Rero muyirebe muyikunde muyisangize inshuti zanyu turi kumwe nawe utaha.